bari bemeranyije eshatu amwishyura miliyoni imwe n'igice. Undi muntu ku ruhande abayabonye uwo nguwo wo muri kariya gace ka Rusine aramubwira ati njyewe nabibonye ugiye kugurisha bariya abana ba mama Patrick ndabimubwira. Batangira kuturinda gutya ariko urumva aho ngaho nagarukiye ku rupfu n'ibindi byinshi cyane urumva Giboro kanemo nk'umuntu nkanjye usobanutse wowe ukanesha agaciro Giboro. So rero abantu bamaze kumenya ko ndi umuntu urenze usobanutse nta muntu kinza nayo ibintu byinshi ngavuge Giboro ngi nyamweru ngi mari ibiki biriya bintu n'iby'abantu ba fake fake n'abarimo baratureba barabizi muri biganiro byinshi ku ma radios ku ma televisions no kuma YouTube menshi atandukanye murabibona ko naje no kuri Vision TV. So mbibutsa gukora subscribe kugira ngo dukomeze tuzamure izina rya Vision TV. Yes. Jo mudi nagiye kurambagiza ibyampiranye n'umukobwa mbona ari sigisha arimo arambira ibintu by'amashuri ngo ndakiga ngo rero urabona fati ibintu ndamubwira ni rero nimba ukiga ubwo nyine ntakunde. Nabwo ese ubwo nakutegereza ati byibura nk'imyaka itanu mwabuze mfite imyaka ingahe ubwo nidukubitaho imyaka itanu wabona urabona biragenda gute. Harambwira ati nyine ubwo nimba utabashije gutegereza ntakundi. Ariko ndimo nditegura gusubira kurambagiza ndakeka ko hari ahantu ndimo ndatekereza kujya muri iyi minsi. Ndimo ndatekereza ahantu umukobwa yarankunze cyane arambwira ati fati iyo nkubonye mba numva umutima wanjye utuje. Niyo mbonye umutima uratuje umutima ubundi ntabwo wari utuje. Arambwira ati iyo nkubonye buri gihe iyo mbonye igihagararo cyawe nkabona inkandagiro nkabona indeba ureba neza usa na bike ndi umusitari yarabizi ibyo ko ndi umusitari. Arambwira ati njye mbona usa neza urukundo ni wenda ntabwo arambwira ibintu bya sheri nasho turajya muri nawe mwiyumvamo emwe namwiyumvamo nazajya kumubwira kandi kumutima nzajyayo nibyanga nkomeze ngerageze ariko amaherezo nuko nzakukana umugore kandi ikizungira sobanutse pati nk'umukobwa wakurebye ukora ikiganiro akagukunda wamubwira icyo ahamagara iriya nimero nashyizeho tuvugana uziko nigeze kuririmbira ahantu umuntu arwaye kanseri igakira nibyo yararwaye kanseri yo mu ibere irakira yari yarabuze n'umugabo aravuga ati reka nizere mu ndirimbo ya Patrick nizere ko umugabo umuntu batuye ku gisozi afite umugabo si hano haruguru batuye afite umugabo usobanutse byatari nibyo yarambwiye ati ni indirimbo zawe zatumye ibi bintu byose biba kuko njye nshobora kuririmba wakwizera ibyo ndimo ndaririmba bikabaho mu izina ry'Uwiteka amen. Bakunzi ba Vision TV reka twongere tubasuhuza muri bose mu mpande zose z'igihugu muherereye abari mu Rwanda ndetse no hanze yarwo turazi neza ko mudukurikira muri benshi kandi abakomeje kutwereka ko ibiganiro byacu mugenda mubishimira abo turabashimiye cyane. Uyu munsi rero nk'uko mubona imbere yacu dufite utumirwa tugiye kuba tuganira ariko kugira ngo amakuru yacu kugira ngo atazajya gucika turagira ngo tukibutse ko ukanda subscribe munsi hari akantu k'umutuku gakandiho iyo bimaze kuba subscribe ugahinduka umukara. Bamaze kutwereka ko rero badukurikira turabashimiye cyane kandi abo twatangiranye bagenda baduhereza ibitekerezo muri abantu b'indashyikirwa muri abantu beza turabashimiye cyane. Munsi rero ndatinze murabona dufite umuntu udasanzwe aha ngaha amaze kuba umusitari turagira ngo tumuhereze umwanya kugira ngo atwivuge. Yego murakoze. Nitwa Patrick Mazimpaka abenshi bakunze kumenya ku izina rya Karabyo k'Imana mumaje kubimenyera. Ndi umuhanzi nyarwanda. Ikindi aba mfite ubumuga bw'uruhu nk'uko mubibona. Yes bavuze ngo bakunda kubwita pati ariko hari uburyo tumenyereye abahanzi bakunze kutwibwiramo sinzi niba ari ukunguko nk'umuhanzi. Ubumuga ufite bikujyana kure buri umuntu nka twe nshuti komera komera mukobwa komera mubyeyi komera musore ako kantu urangiriyeho ka yeye nagaki ni indirimbo y'abafite ubumuga. Ni indirimbo nahimbye nshaka guhumuriza abantu bafite ubumuga bugiye butandukanye. Pati umeze ute se? I'm feel good. Feel good. Nta kibazo ndabona ibintu ari sawa sawa. Ibintu ni sawa sawa.
bishimye meze neza n'amahoro n'amahoro ah turishimye cyane kongera guhura nawe nakoze cyane ya watubwire ko uri umuhanzi byaje ryari ibintu by'ubuhanzi ya ibi bintu by'ubuhanzi nabitangiye kera nkiri umwana mutoya mfite nk'imyaka nk'imyaka 7 8 gutyo se waba wibuka indirimbo waririmbaga gifite iyo myaka 8 mbo kubera ko ubu ngubu indirimbo zimaze kujya mu mutwe ni nyinshi ntabwo navuga wenda ngo indirimbo nahereyeho yitwa gutya kuko natangiye guhimba kera nkiri umwana mutoya pati uravuze ngo indirimbo ufite ni nyinshi kuri ubu ufite indirimbo zingahe umaze kugira indirimbo 19 19 ariko ubwo ntabaze iri mu studio ndimo ndakora ya pati indirimbo uririmba nk'umuhanzi ukunze kwibanda ku bihe bituma nibanda kuri message zitandukanye ariko message zifite umumaro kuko tujya twumva abahanzi bavuga ngo ngiye ngo ndirimba ngo ntanga message ubundi message mujye musobanura na message yari ngiyeho ni message nziza message yubaka abantu muri rusange kuko message ziratandukanye mujye musobanura abahanzi murimo muradukurikira ndirimba kuri message zitandukanye ndirimba indirimbo z'abafite ubumuga zo guhumuriza abafite ubumuga izo mu buzima busanzwe nkageza no muri gospel ya nyine ngenda nkora ahantu mbona akenewe ya uvuze ko uryo unaririmba gospel ni nk'iyo ndirimbo waririmbye muri gospel ugakundwa cyane indirimbo abantu banziho ni indirimbo yitwa bazumirwa unagiye kuri YouTube ukandikamo umuhanzi Patrick cyangwa se ukandikamo bazumirwa by Patrick uhita uyibona iravuga ngo uhari igihe uhura n'ibibazo ibigeragezo nabyo bikaba mu byinshi bagategereza yuko byaguhitana ujye ubabwira uti mfite ishobora byose kumuje muri iyo ndirimbo message watanze numvishe usabwa ukomoza ku bigeragezo pate hari ibigeragezo wahuye nabyo ibigeragezo nahuye nabyo nahuye nabyo cyane gusa nyine mba mbona Imana igenda igabanya umuvuduko wabyo ariko nahuye nabyo byinshi cyane by'uburyo bwinshi tunyuremo muri make cyaguteye kuririmba iyo ndirimbo tubwire no kubigerageza wahuye nabyo wenda abantu murimo kutureba murabona mfite uruhu rutandukanye n'urwawe wowe urimo uratureba wenda hari n'abarimo barandeba duhuje uruhu ariko ni bakeye zo rero nkimara kuvuka abantu babigizeho ikibazo baravuga bati se bariya ababyeyi ko ari ababyeyi birabura bose gute babyaye umuntu usa n'abazungu kandi bo ari abanyarwanda bafite uruhu rwirabura biba ikibazo nuko bakajya bajya mu matwi ababyeyi bati abo bantu muzabajugunye kuko mfite na mukuru wanjye nkunda kubivuga cyane abantu bamaze kubimenya nawe turasa bakababwira abo bantu muzabajugunye nta mumaro ntaki kubabyara ni ukurushywa n'ubusa mbese nuko babaca intege cyane ariko mama we akomeza kutunambaho urumva muri sosiyete ntago abantu bumvaga ko umuntu umeze nkatwe ari umuntu nk'abandi niyo mpamvu rero n'ubu ngubu mba ngira ngo nze gutya imbere ya kamera mukoreshe ibiganiro abantu bamenye ngo umuntu usa nkanjye ni umuntu ujijutse ni umuntu ufite ubwenge ni umuntu wabasha kugirira umumaro igihugu akagirira umumaro ababyeyi ndetse n'imana yamuremye ikamubonamo nk'umuntu w'umumaro bavuze ko wakuze ufite ibigeragezo wenda hari abantu bakomeje kubwira iwanyu usaba abantu mu byabimeze bike utubwira ko iwanyu ubu bafite uruhu nta bumuga bw'uruhu bari bafite umaze kuvuka noneho nyuma yaho ese muri sosiyete icyo gihe yagufata gute kugeza uno munsi ubona ari nk'iki kigenda gihinduka sosiyete uko yamfataga mbere wenda nko muri za 2008 2009 ntabwo ariko ubu bamfata ubu ngubu bamaze kubona ko umuntu usa nkatwe hari umuntu usobanutse kuko twakoze ubuvugizi butandukanye kandi n'ubu turacyakomeje kubukora hamwe na bagenzi banjye duhuje ubumuga bw'uruhu kuko ngewe nashatse gukorera ubuvugizi cyane nibanda ku buhanzi kuko ari nayo mpano nifitemo cyane ariko na bagenzi banjye bafite ubumuga bw'uruhu
bagiye bakoresha izindi mpano bafite nabo bagakora ubuvugizi ubona ko ubu ngubu ibintu bigenda bihinduka abantu barimo baragenda babona ko turi abantu nk'abandi ko turi abantu bafite umumaro ndetse rimwe na rimwe ukabona ko baduhaye agaciro mbere ntago ariko byari bimeze najyaga nko muri taxi kwa kundi haba hasigaye hari nk'umwanya umwe uwundi bawicayemo najya kwicara umuntu ukabona arahagurutse ahise ahaguruka ahise ampunga nyine agiye kwicara nk'ahandi twajya nk'ahantu muri restaurant ukabona abantu bakira abakiriya njye batinze kunyakira kandi nkabibona ko uje nyuma yanjye bakamwakira njyewe ntibanyakire n'ibindi byinshi no mu nsengero haraho najyaga ko natangiye indirimba mu nsengero ababizi barabizi haraho najyaga ukabona ko bahaye abandi bahanze umwanya njyewe baranyihoreye wenda abakristo bo kuko abakristo bankunda bakaza kuvuga ngo ariko Patrick abantu umuntu wayoboye gahunda akavuga ati rekana Patrick tumuhe indirimbo ariko naririmba imwe agize vuba ntabwo dushaka amagambo menshi kandi urabona njyewe ndi umuntu ukwiye kubanza kwivuga mbere y'uko ndirimba ariko ugasanga ntaretse ngo nkore ubuvugizi niyo introduce mvuge ngo ndi umuntu nk'abandi we agashaka mpite nanjye mfatiraho agashyira gahunda imbere ukagira ngo ni gahunda kize imbere kumbi ni kwa kumpeza kuko nacunganaga n'abandi abandi bajyagaho bakavuga ariko njye najyaho ugasanga baravuga ngo narambiranye n'ibiki n'ibiki bigeze mbona nyatari ntangira gushaka ubundi buryo ariko ndabona ibintu birimo biragenda bigenda neza genda bihuryoshye gutangira kukwiyumvamo bakakwakira nk'umuntu nk'abandi ufite ubutumwa uhereza sosiyete byatangiye ryari hashize ugira ngo se ni igihe kinini njyewe ntangiye gufata kubaka izina cyangwa se abantu batangiye kunyumva n'ibyo mvuga nta myaka ibiri ishize kandi umuziki nkumazemo uyu mwaka ndi hafi kuza imyaka icumi ariko uyu mwaka n'uwa cyenda ngira ngo urumva batangiye kunyumvamo mu myaka ibiri ishize urumva ni vuba cyane urumva ibyo nahuye nabyo hagati muri iyo myaka ishize ni byinshi hari nk'umuntu wayoboraga gahunda akavuga ati reka twakire umuhanzi runaka aririmbe bakabavuga bagera kuri njyewe bakavuga bati reka twakire iboro iziririmbe urumva iboro kamemo nk'umuntu nkanjye usobanutse wowe ukanesha agaciro ngo rero abantu bamaze kumenya ko ndi umuntu urenze usobanutse nta muntu ukinzana ibintu byinshi ngo avuge ngo iboro ngo nyamweru ngo imari ibiki biriya bintu ni iby'abantu ba feke nta umuntu ubivuga bahita bamusuzugura kuko barabizi ko ndi umusitari maze kubaka izina rikomeye gusa ntabwo nakwirara ariko abantu baranze pe ntabwo nareka kubivuga n'abarimo baratureba barabizi muri ibiganiro byinshi ku maradiyos ku matereviziyoni no ku ma YouTube menshi atandukanye murabibona ko naje no kuri Vision TV so mbibutsa gukora subscribe kugira ngo dukomeze tuzamure izina rya Vision TV yes pati urakoze cyane hari aho bavuze ngo hari abagufataga nk'imari iboro hari n'aho twagiye twumva ndetse mu bihugu by'abaturanyi nko mu Burundi bagenda bafata abantu bafite ubumuga bw'uruhu bakabaca imitwe bakajya kuyigurisha nko mu Rwanda we ntagiye yenda waba waragarukiye nko ku rupfu wenda ibyo ngibyo bikaba byarigeze nk'ubikubaho byarabaye hari umuntu wigeze kutubona ngena mukuru wanjye tuzunguza imikandara n'inkweto za bodaboda twarabicuruje dukata hariya muri ya soko rya Rusini igiye hariya hafi na Nyacyonga tukazunguza umushoferi aza kutubona abwira umuntu wari uri muri kariya gace amubwira ati ariko ziriya mari zitahe ndamubwira ati imari zimeze gute ati hari imari ebyiri njya mbona hano zizamuka zirimo zirazunguza ibintu by'imikandara kandi ziriya mari ni amabora akaze uyagurishije wakuramo fuso uwo muntu aramubwira ati se uragira ngo ibigende bitatu uwo mushoferi aramubwira ati njyewe hari isoko nzi bagura bariya bantu ati reka mbe nkuhaye avanti ugende ubanzane nimba ufite ukuntu wabageraho undi aramubwira ati nabageraho cyane ahita amwishyura kashi miliyoni imwe n'igice bari bemeranyije eshatu amwishyura miliyoni imwe n'igice undi muntu ku ruhande aba yabonye uwo nguwo wo muri kariya gace ka Rusine aramubwira ati njyewe nabibonye ugiye kugurisha bariya bana ba mama Patrick ati ndabimubwira birasakuza aramubwira ati kugira ngo nabivuga rero zana tugabane undi aramubwira ati wapi bararwana bamaze kurwana abantu baraza bavuga ukuntu byagenze meya reka mbonewe no kumushimira nimba arimo aranareba iki kiganiro Kangwage Justice biza kuzamuka bigerayo niwe wayoboraga akarere ka Rulindo
arababwira ati rero akoranya inama abwira abaturage bo mu gace twa dutuyemo arababwira ati bari abana bazaramuka bagize ikibazo abantu bo muri aka gace mufite ibibazo batangira kuturinda gutya ariko urumva aho ngaho nagarukiye ku rupfu n'ibindi byinshi cyane urumva imana yaraturinze niyo nshuro yonyine waba waragarukiye ku rupfu ni nyinshi cyane ariko iyo ubwo mvuzemo bikeya ni byinshi ubwo mbivuze bwakwira ni byinshi cyane wavuze ko ufite muri mukuru wawe nawe Musa ubushize wigeze utubwira ko hari akora ubukwe ngo hari haje abantu bashaka kumutwara umugore byarabaye akora ubukwe abantu barasakuje abantu babonye tuje ubwo bukwe bwe abantu bari babutashye binaha Kigali kuko umukobwa ni w'i Bugesera bo baragiye imodoka bazikoraho baraza turagenda noneho tugezeyo abantu bari bahagaze ku muhanda agana hepfo abandi bahagaze haruguru batubonye bavuga ati se izi nyamweru nizo zije kudutwara umukobwa ati yije gutwara umukobwa niyi abandi bantu bababwira ati dore niriya yindi mukuru wanjye warananutse ati dore niko ariya kananutse cyane abantu barasivuze ati ariko abahungu bazima twabuze abagore ibintu nka biriya bitafite epfo na ruguru nibyo bitwaye ikizungereze nka kiriya umugore yari ikizungereze ni umugore mwiza cyane afite fesheri ni umugore w'uburanga nyine urabyumva neza urumva nuko abantu barasakuza ariko bageze aho abayobozi bo muri ako gace bahita bitabaza icyo bano badaso bazana badaso bazana bahamagara no ku murenge babwira uko bimeze ko hari umuhungu ufite ubumuga bw'uruhu ushaka gukora ubukwe ariko hari abantu barimo barashaka kubudobya cyangwa se kuvunda aho hantu bohereza abapolisi baraza nyine barinda umutekano ubukwe buraba burarangira dushimira imana umugeni umukuru wanjye aramujyana ubu usigaye ni njyewe usigaye ni wowe wowe se urabuteganya ryari ejo bundi sina nuko wenda we tutahuye ngo nkuganize mbikubwire ejo bundi nagiye kurambagiza ibyampira nyine umukobwa mbona arisigije arimo arambwira ngo ibintu by'amashuri ngo ndakiga ngo rero urabona pati ndamubwira ni rero nimba ukiga ubwo nyine nta kundi ndamubwira se ubwo nakutegereza ati byibura nk'imyaka itanu mfite imyaka ingahe ubwo nidukubitaho imyaka itanu urabona biragenda gute harambwira ati nyine ubwo nimba utabashije gutegereza nta kundi ariko ndimo nditegura gusubira kurambagiza ndakeka ko hari ahantu ndimo ndatekereza kujya muri iyi minsi ndimo ndatekereza ahantu umukobwa yarankunze cyane arambwira ati pati iyo nkubonye mba numva umutima wanjye utuje niyo mbonye umutima uratuje umutima ubundi ntabwo wari utuje arambwira ati iyo mbonye igihagararo cyawe nkabona inkandagiro nkabona indeba ureba neza usa na bike ndi umusitari yarabizi ibyo ko ndi umusitari arambwira ati ngiye mbona usa neza urukundo ni wenda ntabwo arambwira ibintu bya sheri na shuri turajya muri ariko nawe mwiyumvamo namwiyumvamo nazajya kumubwira kandi ku mutima nzajyayo nibyanga nkomeze ngerageze ariko amaherezo ni uko nzakukana umugore kandi usobanutse ariko pati uvuze ko ukigerageza hari nawe wagerageje bikanga umaze kugerageza inshuro zingahe buriya wayangiye ntabwo nigeze njya mu bintu byo gutereta cyane niyo nshuro imwe nagiye mu mukobwa mbimubwiye mbona arizigije mitari nikomereza kuko njyewe buriya ndi umuntu ufite intumbero ikomeye iyo umuntu mbona tutari kumwe ntabwo mutindaho ngo nkomeze mpatirize oya ndakomeza kuko njyewe ndi umuntu uzubaka amateka muri iyi si akomeye cyane ntabwo byoroshye none se ubungubu ububona biteganya mu myaka ingahe iri imbere wumva umukobwa wazakubera ku mugore azafite nk'izi kiriteri oya njye n'ubu mubonye nahita mpanga ubukwe uriteguye ikofi warayikoze ikofi mfite abakunzi mwaza mukanshyigikira n'aba batureba baza bakadushyigikira ndaza kubaha nimero ahubwo bazoherezeho amafaranga amadorari abadiyesipora bankunda ko ubiharuma muri canada ni mushiki wanjye yitwa izina ntabwo ngibuka neza ariko ari muri canada yarambwiye ati nkwemera bikaze ni mushiki wanjye mvukana yitwa nziza lorette
Nziza Rurete n'umugabo we cyangwa se umutware we n'abana ndabasuhuje mwumve ko akarabyo k'Imana akabazirikana hari n'abandi ngiye nkundwa n'abantu bari hanze benshi cyane no ubwo rero icyo nshaka nuko nzagira nzubaka amateka akomeye hari izina waruvuze ngo akarabyo k'Imana karabasuhuza n'ubundi akarabyo k'Imana kaje gute gute kubera iki akarabyo k'Imana urabona iyo ugiye kugura urabyo mu isoko cyangwa se ahantu bacuruza ibintu by'indabyo ururabyo rwiza n'ururabyo ruba rufite amabara atandukanye ni nayo mpamvu no muri iyi si impamvu ubona hariho abantu b'inzobe hakabaho ibikara hakabaho abazungu iyo bahuriye hamwe bashushanya ururabyo rero nanjye muri abo bantu bashushanya urabyo cyangwa se guturabyo nanjye ndimo kuko Imana yarampinduye ingira ukundi kuntu kugira ngo ninza nkahura nawe ahura n'uwo turi kumwe urimo uradukamera bigire gute bikore akarabyo Pati tuheruka kubona uri kumwe na Noresi irantera wayigezeho ute kugira ngo na Noresi niwe wamuhamagaye murahura byagenze bite yankoreye surprise Noresi yankoreye surprise ariko nari mfite inzozi zo kuzamubona ariko nkibaza uburyo nzamubona bikanshobera yankoreye surprise sinari nzi ko ari buze ndi kumwe na Philipita tugiye mu kiganiro hari televiziyo akoraho none arambwira ati ngwino dukore aka interview kumbi bari bateguye kunkorera surprise ubwo rero ngiye kubona mbona bazanye gutera mwumva birandenze ndishima cyane kuko ni umwe mu bahanzi kazi nkunda kandi cyane muhoza ku mutima rwose kabisa nkunda ibihangano bye hari n'indirimbo turi hafi kuzamurikira abanyarwanda n'abanyarwandakazi n'abandi bantu muri rusange dufitanye ngewe nabo ya hari aho wagaragaye usa nk'upfukama abantu bagenda batera komanderi wapfukamiye umuntu kiriya kintu bakivugaho iki ba ntabwo rero napfukamiraga Imana yamuzanye ni uko wenda abantu nabonye bashyiraho comments nyinshi komentiza ni nziza pe gusa nyine hari arabagenda bavuga ngo gupfukama napfukamiraga Imana yamuzanye kandi nawe Imana arayikunda nawe arayipfukamira nizera ko nta muntu muri twebwe cyangwa se mu badukurikiye utari wapfukamira Imana sinzi biterwa n'umuntu imyemerere ye ariko njyewe iyo numvise ikintu iyo mbonye Imana inkora igitangaza gikomeye ikintu kibigaragaza ko nishimye cyane nuko nyipfukamira nka Yesu icyubahiro Pati usibye Noresi mwahuye mu minsi yashize nta wundi muhanzi wumva ukunzi kandi mutarahura nawe wifuza kuzahura nawe abahanzi ni benshi ndifuza kuzahura n'abahanzi benshi bano ba Bruce Melody banuza bano ba abandi se ni benshi cyane disi ni benshi hari abatuye ku migabane y'i Burayi nuko nyine haba ari kure ariko ni benshi ba Bruce Melody ba Muyango bande bose bano banzi bakomeye ba Masamba we twarahuye ariko nuko tutari twagira umwanya wo kuganira ariko we turaziranye none se ati abahanzi benshi bakunze kuba bakunzwe n'abakobwa cyane we ntabakubwira ko bagukunda yenda bifuza no kubana nawe barankunda kuko urabona reka ndi umusore mwiza barankunda kunkunda barankunda ahubwo nyine njyewe ngira ukuntu nitwara buriya njye ngira umutima w'ubumuntu n'abantu badukurikiye babyumve njyewe sinshobora kubeshya umwana w'abandi ngo tujye mu rukundo ntateganya kubana nabo sinshobora nta na rimwe nzigera mbyara umwana ahantu udafite aderesi ntavuga ngo mbyaye umwana ni njyewe uzamwirerera na mama we mukurikirane uwo mwana ndebe imikurire ye iki ibi byangombwa bisabwa umwana mwiteho numva ko ibyo bintu bitasamba nzabyara umwana aba ari njye nzamukurikirane ariko nzirinda gukora bino bintu ubona benshi bajya bakora bagendeye ku izina bafite ukabona arabyara umwana hano undi umubyaye hariya ugasanga abana bakuriye mu buzima butari bwiza kubera iki kwa kutiha intego rero njyewe ndi umuntu ushaka kuzasiga amateka meza mu isi
Ati nk'umuhanzi rero ongera turirimbire nk'indirimbo yawe imwe ko twagize amahirwe yo guhura nawe nanone ifite ubundi butumwa ushaka gutanga muri ako kanya. Reka mpumurize umuntu udukurikiranye wihebye, umuntu urimo urabona isi yamucanze yabuze icyerekezo, wowe udukurikiranye ubona ubuzima bwa gucanze, reka nkumurize nkuririmbira indirimbo kandi ibyo ndi buririmbe wizere, numara kwizera birashoboka kuko ijambo ry'Imana iravuga ngo ni Yesu wabibwiye abigishwa be, arababwira ngo ni mugize kwizera kungana nk'akabuto ka sinapi, mwabwira igiti kikaranduka ku musozi kigaterwa mu nyanja. Rero ibyo bibazo ufite ushobora kwizera no muri indirimbo y'akarabyo k'Imana, ariko njyewe ibyo bibazo ufite bigakemuka. Reka ndirimbe indirimbo ivuga ngo ihorere, Imana izaguhanagura amarira. Ihorere icecekere Imana iriho, ihorere icecekere izaguhoza, izagufata ukuboko ikwiyegereze, izakwereka iby'amaso yawe atarabona, izagutuza heza hazira amavunane. Amasezerano yayo ara tindariko nahera, naguishimira yuko uhoro ubabaye, naguishimira yuko uhoro ushavuye, uhoro ubabaye, uhoro ushavuye. Ati ku bantu bari buze kuza kukureba, hari abasanzwe bagukunda yenda muvugana, ariko hari n'abari buze kuza kukubona ari ubwambere bakurikirana Vision TV. Ubundi Pati aboneka ku zihe mbuga nkoranyambaga? Yego, umuntu udukurikiye uri hanze bose mwandike nimero yanjye mujye mumpamagara munsuhuze tuganire n'abari mu Rwanda. Nimero yanjye ndababwira platform nkoresha harimo na nimero ya telefone. Nimero ya telefone ya MTN abari hanze ushyiraho akamenyetso ko guteranya 250 karindwi umunani gatandatu umunani gatanu gatanu karindwi umunani kane, iyo ngiyo iri no kuri WhatsApp. So Tigo ni 0 7 7 8 7 3 15. Email ni Mazimpaka Patrick ubwo ni chaihera 123@gmail.com. Instagram ni Patrick Mazimpaka na Facebook. YouTube channel wandikamo Mazimpaka Patrick akarabyo k'Imana ugahita ubona indirimbo zanjye, cyangwa ukandikamo izina ry'indirimbo Bazumirwa by Patrick, umuntu nk'abandi by Patrick n'izindi zitandukanye. Ya murakoze cyane kandi mwibuke gukora subscribe, turashaka ko iyi Vision TV nayo izamuka ikagera ku rwego rurenze cyane, tugakomeza gukora ibiganiro bifite imbaraga kandi mubikurikiye. Rero ukanda aho hantu hari handitse subscribe kugira ngo dukomeze twifatikanye nawe mu biganiro Vision TV igenda ikora. Okay, none Pati wize iki muri secondaire, waba warabashije amahirwe yo kwiga se hari abantu bagiye bagira ikibazo cy'umugaburu ndetse n'ubundi bumuga butandukanye muri sosiyete nyarwanda, ntibagira amahirwe yo kwiga, wowe kuri wowe bimeze? Ntabwo nabashije kugira amahirwe yo kwiga ngo wenda amashuri nyasoze yose, ariko nize primaire secondaire ndayiga njya no murindi shuri rya ICT naryo narirangije ejo bundi bibiri muri uyu mwaka 2019 nibwo twabisoje hariya Kicukiro Saint Joseph, niho Kicukiro ni Saint Joseph n'ubundi wabashe kujya mu ishuri. Ni iki kikuri ku mutima ushaka kubwira abanyarwanda muri aka kanya? Ikintu nakwibwirira abanyarwanda, mureke duhindure isi, tuyihindure ise neza kugira ngo isi igaragare neza, nuko wowe udukurikiye ubigeramo uruhare. Niwitwara nabi nuri yakitwara nabi niho hantu umva benshi bavuga ngo iminsi yabaye ya nyuma ngo tugeze mu minsi ya nyuma. Wowe ubwawe nugira umutima w'ubumuntu, nuri akagira umutima w'umuntu, nanjye nkagira umutima w'umuntu, isi zaba nziza. Icyo nababwira nuko twafatikanya, tugafashanya, tukisungana, tugasengera umugozi umwe, bizatuma tugera kure. Rero icyo nababwira nuko mwankunda, indirimbo zanjye mukazikunda, mukazisaba ku bitangazamakuru, kandi mwabona ntinze kugaruka kuri YouTube mugahita mwandika mukabwira muti mutumire akarabyo k'Imana kaze katubwire uko bimeze. Yes, ntekereza ko mumashije kumenya muri benshi n'abatari banzi mumashije mwambonye. So mukomeze mu nkunde, rero nanjye ndabakunda, I love you so much, Imana ibarinde cyane. Pati nk'umukobwa wakurebye ukora ikiganiro akagukunda,
wamubwira icyaka hamagara iriya nimero nashyizeho tuvugana ariko nahamagare saa munani z'ijoro mba naryamye bajye bahamagara kare bamamagare kare tunaganire rega buriya njye uzi ko reka nkubwire uzi ko nigeze kuririmbira ahantu umuntu arwaye kanseri igakira nibyo yararwaye kanseri yo mu ibere irakira yari yarabuze n'umugabo aravuga ati reka nizere mu ndirimbo ya Patrick nizere ko umugabo umuntu batuye ku gisozi afite umugabo si hano haruguru batuye afite umugabo usobanutse byatari nibyo yarambwiye ati ni indirimbo zawe zatumye ibi bintu byose biba kuko njye nshobora kuririmba wakwizera ibyo ndimo ndaririmba bikabaho mu izina ry'Uwiteka amen ubuzima bwinshi umuntu anyuramo bububi bwe bwiza abantu umuntu agenda ahura nabo bamugirira neza cyose bamugirira nabi kugenda ubona ubuzima bugenda buhinduka bw'abantu benshi batandukanye ni iki ubuzima aho ugejeje uyu munsi ugeze ukungana bwabwarakwigishijwe ugendeye ku byabaye ku bantu cyangwa se ku byakubaye nk'isomo wasangiza abantu muri rusange isomo rya mbere ni uko burya isomo rya mbere ni uko burya ubuzima kugira ngo bube ubuzima bwiza ni uko buhera hasi rimwe na rimwe abantu bamwe na bamwe bajya bashaka kwipasa muremure umuntu akumva yuko ari bubyuka uyu munsi agatangira gushakisha agahita abona agahita atera imbere nk'uko we abyifuza bigakorwa nk'umuntu urimo urareba amashusho y'indirimbo kwa kundi ugibona ukabona bigenze gutya ukabona umuntu birangiye ahise afite imodoka gutera imbere ni step by step nimwumve ko gutera imbere ari ibintu uza gutya ba ugahita ugeraho rero abantu muduteze amatwi icyo nababwira ni uko wicogozwa n'uko ubuzima bwawe butari bwagera aho wifuza komeza upushinge ukomeze ushyiremo imbaraga one day ibintu bizagenda neza kandi uzagera ku nzozi zawe nayo ndimo ndazigera ejo bundi mwabonye ko nahuye na Knowless Butera umukobwa mwiza mu gihugu umukobwa uririmba neza umukobwa ufite uburanga burangaza umukobwa uretse aba we Knowless akabyara ndamukunda cyane ariko pe ndamukunda byatari ya twari turimo utanga nk'inama usangiza abandi bitunyuze mu buzima wanyuzemo cyangwa se ibyo wagiye ubona ku bandi ya sinzi nibwo warangiza nicyo nababwiye nyine ni uko umuntu yagerageza kwiremamo icyizere kandi akumva ko ejo n'ejo bundi ubuzima bwe bwahinduka gusa aho ngeze ahangaha njyewe nahereye hasi kuko ndabyibuka njyewe naryamaga ku gitanda gitaga urutara mu rugo iwacu nta kuvuga ngo nta matera twaryamagaho twafataga ibiti tukabishinga ibiti bine tukarambikaho hejuru ibindi biti twarangiza tugateraho tukazirika twamara kuzirika tugashyiraho ibirere tukaryama kongeye nanjye buri muntu yabaga afite igitanda cye ndibuka ko igitanda cyanjye imigozi yigeze gusaza sinzi ukuntu nahindukiye numva birakonyotse ya migozi irasitutse n'ibiti hasi byari byarariwe ndahanuka nikubita hasi urutara nikubita hasi numva ndajegeye byatari urumva rero ubu ntago ariwe nkiryama ku rutara uko biri kose maje gusobanuka ndyama kuri matera kandi uko biri kose ndyama ahantu heza no mu buzima mbayeho mu buzima bwiza rero ubuzima bwose bisaba kugira intego kandi ukumva ko ubuzima igihe ushaka ko buhita buhinduka ku kanya ntago ariko bimera bigenda gake gake kandi bikagerwa bikaza turagira ngo rero tugushimire ko waduhaye umwanya kugira ngo tuganire ariko icyo nagira ngo nsorezeho wavuze ko uri umuhanzi hari abantu gukora indirimbo bitunze se utunzwe n'ubuhanzi uyu munsi cyangwa hari akandi kazi wenda ukora akakwinjiriza mfite akandi kazi nkorera umuryango gukora ubuvugizi abana bafite ubumuga n'urubyiruko witwa Uwezo bakunda no kunkurikira cyane reka mbasuhuze Omari Bahati Isa Gisele Liliane n'abandi Mutesi n'abandi benshi bakora Uwezo ni kampani ni umuryango munini cyane ukoramo abakozi benshi watangijwe na Omari Bahati ndamushimira cyane kuba nawe yarangiriye icyizere akampamo akazi ariko usibye n'ibyo ngenda nkora n'ibindi bigiye bitandukanye ko nababwiye ko nize ibintu by'ikoranabuhanga iyo mbonye nk'ibiraka runaka bifite aho bihuriye n'ikoranabuhanga ndabikora ariko n'ubuhanzi ubungubu burimo
burankorera akazi cyane urimo buranyinjiriza abantu barimo barampamagara akantumira hirya no hino amatisede barayagura iki nta kibazo rwose gusa n'abandi wenda bifuza gukomeza kunshyigikira bakomeze bagura amasede kohereza amadolari turye tumere neza dushishe tukomeze twenjoyinge uryoshye akeye pati turagushimiye murakoze cyane.